Hello, beautiful family. Welcome back. Welcome back to the channel. Joy, are you ready? I am. I'm very ready. Yeah. First of all, thank you for the love. Mudukunda, muri biganiro byacu, muduha courage cyane gukomeza. Uyu munsi dufite indi topic ishyushye. Urabona ko turi inkumi, So, turavuga ku rukundo rw'iki gihe wawe. Yavuga ngo bw'iki gihe, igihe cyose nibaza ko habayeho iki gihe, ariko hari ikintu nyine ubona ko noneho byahindutse cyane. Ariko wabasha kumenya ikintu kitari kugenda neza. Turafasha kuvuga ibintu nk'icumi ushaka kubuzi neza ko urukundo ndimo ruri kurangira, iyi relationship ntabwo uzakomeza. Niba ari ishobora kuba ari relationship isanzwe, ishobora kuba ari mariage. Twebwe dushobora kuza kuvuga ku bahungu cyane ko turi abakobwa, ariko niba uri umuhungu nawe ushobora kwiyumvamo ko wenda hari umukobwa mukundana ariko ukavuga ati ndumva nabivamo cyangwa se birenda kurangira, ndumva tubireke pe. Je ni ikihe kintu cya mbere uzi ko ushaka kuvuga iyi sinye? Rero hari ikintu mbwira. Njye ntekereza ko sinye ya mbere bitewe n'ukuntu umeze, ntabwo njya nkunda kurwana muri relationship, kugira amafights muri relationship. So niba dutangiye kugira utuntu two gutongana buri munsi, dupfa utuntu tw'amafuti, ngo byagenze bite, we better sit down and talk about it. Tuvuga ati tubireke byatunaniye kuko nukuri tubivemo. Niba tudashoboye, niba iyo relationship mwagiyemo kugira mwishime, niba mutakishimye uhora ari akaranda kaye dupfa ubusa, byagenze bite, wagize gutya aho ngaho musigaye murwana mupfa telefone yanjye isona cyane. Numvishe ngo abantu babana ngo bapfa dentifrice, ngo bayifungura Colgate, ngo bayifungurira hano, ngo abandi bayifungurira hano. Ni example, ariko abantu bapfa ubusa antuka kubusa cyane. Iyo mutangiye kugira udukonflicts tw'ubusa, bishobora kuba ari mu buzima busanzwe, bishobora kuba ari mu kazi, bishobora kuba ari sex. Antuka iyo relationship biba yarangiye, biri kurangira. Muricara mu biganiraho, murebe ko mwakwisubiraho cyangwa se ko mwabireka, buri wese akagira amahoro ye, ubuzima bugakomeza. Ikindi kintu mbona kitari healthy, ubona ko ari kibi, iyo abantu bakunda kugira udukonflicts nk'utwo, usanga kenshi ikintu kibahuza ari sex, kubera ko ariho hantu wenda bagerageza kuba intimate, bakagerageza kuba gentle, nyine kumva ko wahuza n'undi. Ariko ugasanga nyuma yaho nta kindi kintu, ni inguma, ahubwo nuko wenda zo mu mutwe cyangwa n'amagambo atari meza. Hari n'abantu ubona ko bari aggressive, umva ibiri kurangira, biba biri kwanga. Tukivuga kuri aho hantu ho kuba umuntu ari aggressive, ikintu cyo kubahuka mu bantu cyangwa se muri mwenyine, cyangwa umva iyo wumva utacyubashye, kudafite umuntu ataguha respect ukwiriye nk'umuntu, ntabwo ukeneye kumva ko agufata nk'Imana, ariko ari amount ya respect nkeya ukwiriye nkawe, sibyo? Ibyo nibyo. Iyo utangiye kumva muri, kandi none ikintu gitangaje, ako gasantima urakagira, ugatangira kugaza excuse ngo yaje, ngo ananiwe, ngo avuye mu kazi. Wese ntabwo ukora kutajya ngo nawe mu disrespecting. Umuntu ashobora no gusanga ngo si wowe wabona nk'ama scenario, umuntu afashe telefone ngo give me that phone, mereza iyo phone, like for real. No mu bantu basi ntiwanakwihangana. Niba nasanzwe ukontrola umuntu, basi niba ugeze mu bantu just gerageza ubigire ibanga, cyangwa njye n'abantu nzi bakubitana abandi mu bintu. Niba ugikubitwa muri 21st century, hari abahungu bakubita abakobwa, hari n'abakobwa bakubita abahungu burya. Ni ukuri barahari, babuyisekeje. Kusedogaho da abakobwa bakubita abahungu. No umuhungu batamukubita, ntavuge ngo nuko atamushoboye. Ashobora kuba amushoboye cyangwa atamushoboye, out of respect akavuga ngo uyu mukubise namuvuna cyangwa ntamwica, kandi ugasanga bari kumukubita. Cyangwa umuntu akakubwira ikijambo ushaka kumva, nyine agushyize hasi, akugize ubusa.
ikindi kintu uba abantu bashyira self esteem yawe hasi agakubitaho nka komantere tuvuge uri umukobwa wenda ugiye ku kazi ngo iyo shati se ngo ibonerana ngo ayo mabere ngo ugiye kwereka nde mu kazi I know cyangwa ugasanga ko usigaye none ubyibushye urasa nabi umuntu mukundana kweri akakubwira nabi ari mean ntabwo ari kukubwira wenda ngo ukore sport cyangwa nyine uburyo bwiza ntanabikubaho ati rero ndi kumva twakora routine ashobora no kutakubwira ngo ndi kumva twakora routine tukajya dukora sport kuko iri healthy ugashyiramo n'utundi tuntu turi healthy atari kuvuga ngo wamupushinze ngo urabyibushye urasa nabi cyane ngo amatama yawe ngo ahita aba manini cyangwa ngo use nkaho nawe hari umuntu waguha akazi umva cyangwa se ugasanga nka kucye twivugira twasetse twateye story umuntu aravuga ngo cyo kuze muravuga umva ari umuntu mukundana akakubwira ikintu nk'icyo ashaka gushyira hasi none azi impamvu uri kubikora muba mwarabiganiyeho right yangize ukajya kumva kwe gushaka namwe muravuga ngo abakobwa bavuga nkawe ntabwo bakigezweho ngo icyo bihangana umaze gukura no guseka nkawe ntabwo bigezweho ngiye guseka kwanjye ngo ntabwo bigezweho boyfriend aragukatira guseka gutyo ngo ntabwo bigezweho cyangwa niba watangiye kujya kuri public ngo njye ndabona gukundana nawe bizagorana okay it's okay none se umuntu ari gushaka kwica personality yawe ufite nini hari impamvu wabikoze hari impamvu useka hari impamvu uteye gutyo kandi nibaza ko umuntu yagukundiye ariko njye rero ntekereza ko ntabwo ari ibya danje niba utagikunda umuntu undi we uba wikunze igendere ako ugerageza kuza kujya ako hari abantu bibabaza akabifata personal umuntu yakubwira ikintu nk'icyo ngo urasakuza ugasanga umuntu yaracecetse ngo baramwe ngo arasakuza no umuntu ari kukwica ari kwica uriwe ntabwo umuntu yakubwira ngo ugasanga umukobwa yahinduye behave ziwe cyangwa umutipe nabyo birashoboka bose birashoboka ugasanga yahinduye behave ugasanga umuhungu ukamubwira ati njye ntabwo nkunda kumera gutyo ugasanga yarahindutse umva wihinduka gutyo hari ibintu wahindura kuro imyifatire hari na ngira ngo I think like traits na personalities biratandukanye personality ni warayivukanye izapfuye ni wowe umuntu ashaka guhindura the core of you are ukuntu uteye wowe ubwawe niba nk'uko tuvuga kuba extroverted ni ibintu ngira ngo uba biri muri wowe ntabwo wabihindura hari imyitwarire wahindura nko kubyuka kare kwitondera ibintu runaka wenda usanzwe kubuka ukaba wareba impamvu ubigira cyane ukabihindura ariko umuntu wahindura ukuntu uri loud ukuntu reaction gushimisha umuntu ari kukwica kandi aba afite impamvu yo kugukontrola ikindi kintu abantu baguhereza silence treatment uramuhamagara noneho wahise ukamureka sibyo ukaba okay ahaza kubonera arampamagara ukabona ntabwo wahamagaye ntahamagaye umunsi wa mbere mbongeye ntabwo n'ibyumweru bingahe ibyo ushaka byose ukabona araje ariko aho wazahamagarira hashya n'umwitaba njyewe nampamagara nkamubwira ati rero naraguhamagaye wenda inshuro ebyiri ndakubura nkwandikira message ntiwansubiza naguhaye igihe none igihe kino gihe cyose kuki utansubije wansobanurira abantu bari creative n'ibisubizo nshuti oya ibisubizo ntabwo ushobora kubimbwira kuri telefone ari nka Daniel amaze iminsi 3 mu rwo rw'intare narusubire umuntu akuzanira excuse ya danger yaba ari wowe Joy waba udashobotse nyine oya byanga byakunda relationship biri kurangira niba umuntu waramuhamagaye ukamubura ukageza to reach out bikanga ese ushaka kubura umuntu wakoze accident ukanapfa nese yaza kure warapfuye nawe rukumva nahabonekeye ukabona wenda ari kuko twese tugira ama social medias arahari kuri social media his responsive urajya bamwe you know what cyangwa akaza kumenyesha atana excuse ko muri iminsi bazi iminsi ndi busy akaza kumenyesha ko cyangwa kubwira ibindi nkaho nta kintu cyabaye wanabimubwira ukabona ntacyo yitayeho cyangwa se agakomeza n'undi akaba silent umva silent treatment birababaza maze biba biri kurangira byarangiye ariko nanone umva nkubwira hari abantu batagira abantu bateye bitandukanye hari abantu baba ari active cyane na kuri phone sibyo uremera ko habaho abantu
atari active cyane kuri phone whenever batanga izindi kayenda mu bundi buryo ugasanga umutipe n'urugero muri kumwe n'umuntu kwitaho byize ngaho reka tuvuge bya ugasanga ku kintu cyitwa phone wenda ntabwo ari active cyane ubu biza ariko niba mbere ya mutelefona mujya kwemerezanya ko mukundana yabikoraga gute kandi yabikoraga gute ashobora kuba adakunda telefone ashobora kuba nenda byemera kuko nanjye kuri telefone biragoranye ushobora kuba udakunda telefone ariko akamakinga sure ko mwabonanye nyine nese warabibonaga niba ukundana n'umuntu hari ibintu atakubwira ariko nawe ukagenda ubibo avec le temps ukamenya ko ateye gutya ndakunda bya bindi yatakibikora what changed niki cyahindutse ntabwo ukimubona naho ni uvuga rero n'ubundi ntabwo ukimubona n'umuntu nuko umubona nuko ari present mu buzima bwawe atagihari nyine biroroshye kuba wadahari none se kukitabireka ko biba byarangiye nese sibyo akora kwa conclude nyine ngo byarangiye ngiki oyo biterwa na urajija it takes time kugira ngo byarangiye ibyumweru birashize kandi ukabona patterns ni ikintu gikomeye uburyo patterns sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda murajye mutubarira tuvanga indimi turabanyarwanda pe bavuga n'ikintu ngo cy'imigani ariko ibintu byinshi hari amagambo tutazi mu Kinyarwanda twize mu zindi ndimi resources nyinshi zihari ibitabo byigisha relationships ibintu byinshi bihari biri mu zindi ndimi rero uko bifashe niko bibufata kugira ngo nzasome pattern zumve nindangiza njye gushaka inkoranya ntabwo byoroshye ariko icyo tuvuga nuko uyu munsi byabaye ejo byabaye ureba uburyo bibamo nawe ukabasha kuceceka ukavuga ati wenda byahindutse cyangwa se ni gutya bimeze cyangwa umuntu ntahari ntabwo tukiri kuri page imwe cyangwa se ukaba uzi ko wenda hari igihe iyo ibintu byahindutse kubera situation z'ubuzima murimo mwembi biba bigaragara ushobora kuba akazi kawe karahindutse cyangwa se agaramenyera nawe he's trying to figure it out cyangwa nawe you are trying to figure it out biba bitandukanye na cyagiye umuntu ubona ko atakigukeneye mu buzima bwiwe biratandukanye cyane ikindi kandi nanone hari igihe abantu nanone ni byiza kuba uri kumwe n'umuntu ukamenya mood abamo haba abantu bagira ibibazo bitandukanye byo mu mutwe abantu bari bipolar usanga mu buzima busanzwe umuntu ameze gutya ariko ejo bikaba byahindutse nabyo ukamenya ukashaka uburyo wamufasha hari abandi bantu bagira moods nibo barahari abantu benshi ubwo bagira moods like people get moody agira mood zitandukanye swings kabisa mood swings ugasanga wenda iyo nayo izaba topic yindi ariko ugasanga umuntu bitewe n'ikintu cyamuaffectinze ashoboye kuba yaba silent ko adashoboye gutanga urukundo nawe atifitiye uri kugerageza ariko tusi iyo muri relationship such things ngiye mfite umushuti wanjye urumva we iyo ari muri relationship akumva nta bintu afite byo gutanga nta n'uwo yandika message ndavuga ati muri iyi minsi ni ukuri I'm so drained. Communication ni ya mbere. Uramureka bwa muri friendship ya muri relationship. Ariko ikintu ni cyiza. Navuga ati I just need time for myself. Akabikommunika bunda when I'll be back I'll come back to you. Taking notes. Yeah, I really appreciate Antuka munakubwiye ko ari bubure for some time. Cyangwa se nawe ukamenya uko umufata muri icyo gihe cyacecetsemo bitewe n'uko ndatabasha kuba yaba ari kuri page imwe nawe abantu managing ibintu bitandukanye umuntu I know big up to you hari ibintu byo kubeshya sibyo by'umuntu ahora akubeshya utuntu tudasobanutse tudafatika ukabibona ko tubeshya rwose ntago noneho hari igihe umuntu avuga ngo ndaryama watambuka ku kamoto ukabona yicaye nka Belle cyangwa hadiya cyangwa wajya nko kumusura mukundana ukasanga udukweto size ya 39 ko atari izanjye wenda sister we yambara nka 42 by'ubwato kuko inkweto ni za sister cyangwa ugasanga party imwe ya wardrobe ni imyenda itigeze ubona utazi story no hari n'abahungura uva gaslighting ni ikintu umuntu ashaka kukubwira ikintu akakomeza kari cyane avuga ngo ngwira utwara top y'umukara bwa top ntabwo ari wayisize akigira nkaho nta kintu ngo akakomeza kari cyane ari nka jeans nyine biba bisa kunari yawe
akakumvisha ukuntu ari ababa legend. Ari umuntu wa story ngo b'umukobwa ariko yagiye gusura boyfriend we asanga undi baby mu nzu mu buriri nyine bwa boyfriend we. None baby yari yambaye swime nyine gusa. Umutipe naza kumufungurira yambaye hejuru gusa yambaye boxer gusa. None arangije umukobwa atangira kwisasa muri ye ninde umutipe ati wuhese. Amureba ari mu buriri. Ati uyu njye nawe mbona. Ya umva abantu. abagije hari abantu bamera gushaka kugira injiji burundu. Umukobwa ambwira ati bangize umusazi. Yap bibaho nanjye ndumva mfite aka experience kajya gusa gutya. hoya Nemi no expose nta muntu ndi kubona nabyumbwira nabyo numva. Ya gaslight ni ikintu kibi cyane. Ubundi ni na ubundi akenshi usanga aba abantu bafite amadisorder menshi. I think it goes with narcissism. Ni umuco mubi w'aba narcissist ukumva ko ashaka kugira injiji kubera ko afite upper hand. Urumva icyo gihe uri kubaza nta gufite uburenganzira bwo kuba wagira hari umuntu ngo ngiye wangiza injiji se ngo urabona ngo ngiye nta muntu uhari ko yumva ko afite upper hand. kandi ikindi uvuze ko narcissist mise nibuka bari so controlling bashaka gukontrola uburyo ubuzima bwawe bugenda, telefone yawe, abo uvugana nabo, abo witaba, ujya hehe, sangapi, iki mbonye nshaka kukubwira aho ngiye, right? ariko umuntu gushaka gukontrola ubuzima bwawe birakabije. Iyo relationship nayo biri kurangira nyine itangiye gusensinga ubundi akanuka. Narcissism ni topic y'undi munsi ko it's long. Uhita ubona ko how much umenya impamvu abantu muri kumwe mu buzima bwawe bateye gutyo. Ni benshi cyane tubana nabo turibo cyangwa sinwamenya, ariko iyo umuntu atangiye kugukontrola turaba narcissist ariko kundi level kuri ya level extreme arabari extreme y'uburwayi. Gukontrola yo n'umuco mubi uri dangerous. Umuntu niba ashaka kumenya ibintu biri personal byawe, telefone, information yose udashaka kwerekana kubera ko tugira space. Ushaka kuvuga ati iyi na hano tarenga muri space yanjye ni hano, ntago wenda bitewe n'ukuntu bimeze wenda sinshaka kuintroducinga ku kazi kanjye bitewe n'impamvu runaka. Hari igihe mama wenda n'abantu nkorana nabo utabasha kumanaging na famille cyangwa famille utaraba ready, ariko umuntu agashaka kwiyinjizamo kandi ku nyungu ze. Ubona ko biri selfish, harimo kwikunda kwinshi. Ubundi telefone abantu bazisharinga wowe telefone ngiye nayisharinga ku buryo umuntu yakumva ko yayikwibaka akumva ko ashaka apana kwiba. Dushobora kuba turi mu relationship sibyo, njye kumanaging yanjye birangora. Njye ukambwira ngo y'abandi sinayongeraho. Njye ntago nayimanaginga. Kumanaginga mvuga ushobora hamwe ngo menye ibintu byose biri muri telefone. Cyose nindi ugwamagaye hari abantu ngo basharinga ngo passwords ngo za Instagram bakayikoresha iki se ibintu biri unhealthy rwose. Bakayikoresha iki ruri mu simbizi ngo nkajya amenya ibintu byabaye ko ngiye hari umuntu yigeze gukomentinga kuri Instagram yanjye umuntu kandi uri proche mbona comment agiturutse kuri boyfriend we. Ndavuga se boyfriend wawe ni gute yakwandika ibintu nk'ibyo yaramudutima n'ibindi byose. Mubajije arambwira ngo nibagiye ngo bera nandi muri account nda commenting. Ni kuko nyina abantu babasharinga ngo niba rudi yindi level ya trust ugasanga bageze ku gusharinga password ni handi ushobora guhamagara umuntu undi muntu akakwitaba. Njye ibyo ngibyo kuri njyewe level yani health yabyo ntabwo ari iyo ngiyo, kuko hari igihe dushobora kuba turi kumwe uri mu boyfriend wanjye, njye kuba turi mu relationship twafata telefone yanjye ntabwo ari ibintu bikomeye. Ikibazo ako kuvuga ngo ndagusharinga ku buryo Claude guhamagara nkitaba. Oya ndi nko muri dushe wenda wamubwira ngo araje guhamagara, ariko ubundi hari message sorry ko araje guhamagara ikakadi kare automatic. I suppose ko mfite niba mbasha kugira gutya nka sliding. Ntekereza ko njyewe na sliding nka ntekereza ko njyewe tuvuge nkawe PC nkawe wenda personnellement uramutse ndatekereza ko ndi muri relationship
waba uri close n'umuntu dusohokana njye nekeza nkawe akunda ari nanyitabye njye nakumva biri weird wakumva biri biri weird message ushaka kumbwira ati ni urugero ni Eric yagiye muri douche araza kuvugisha si ibintu bisanzwe nahita mbimenya nkamenya ku message aho ko nari control oya njye ndi muri douche akambwa ngo piscine agwama mbwa mumbwirire like someone picks your boss oya boss ashaka guhamagara ikindi kintu agukeneye akumva ikijwi cy'umuntu oya no mutari na married niyo mwamuri married I think ni telefone personal space yes ni personal ni byiza cyane kwimenyereza ko wakohereza message uramutse ubibaye ngombwa kukomunika kandi nanone biba byiza iyo umuntu mumuziranyeho kugira ngo abantu baguhamagara batumva bari offended ko ngiye undi muntu anyitabye ntabwo mba nibaza impamvu undi muntu anyitabye control ni mbi cyane twayitinzeho kubera ko nyine it's even scary iyo ubona atajya gukontorora nyine ntabwo uba ugifite freedom y'ubuzima bwawe harimo undi muntu kandi ushaka gufata kandi ikindi kintu trauma it leaves behind kugira uzayikire take some time iyo umuntu yagukontorora ubu uri so ibintu byose uri alert ni hano usanga abantu bimutse akundanye n'undi muntu gusanga yimukanye baggage zose yarazizanye muri ibi azanye mu yindi cyati azanye insecurities gora yisobanura bitari ngombwa guhora afite ubwoba icyo gihe bivuna umuntu mushyashya mukundana ni hano usanga abantu bababajwe na relationships mbere iyindi munanira kuko ko biramuvuna ufite ibintu byinshi wazanye bitamureba niyo mpamvu iyo utangiye kugira sinye nk'izo ngizo ukazumva ko zihari bivemo hakiri kare bitaragukomera kuko ukundanye n'umuntu umwe babiri batatu uwakana azasufura kandi wenda ari we wawe ahubwo ugasanga uramuvuna kandi nawe uravunika uravunika ariko cyane cyane we kuko ntabwo kenshi ubuzi ikindi umva follow your gut yumva icyo ngicyo mugishyire muri umvira umutima wawe uwumve ushobora kwicara ukavuga ngo iyi relationship I better go kumva ushaka kubivamo haba hari impamvu byanga ugatangira kumva twaturimbo izi se we going down ugomba kumvira umutima wawe noneho hari igihe abantu iyo ushaka kumvira umutima wawe hari igihe uvuga ngo ya ukabireza excuse nicyo gituma umuntu uba wumva ntago ntagateye kuriya reka buriya wenda ari kunyura mu bintu bikomeye akazi karagoye ngo umuntu ngo afite nka ari nk'umu alcoolique ngo afite ngo akazi kamurushya ngo alcool nimuruhura no umutima wibiha excuse niba unakweretse ukuntu ateye nuko keretse wewe ashaka kubwira ati ngiye mfite ikibazo iki n'iki ndashaka kubihindura aho mu gihe wumva ko atananda gushyiramo effort umutima wawe ukubwira ati ndashaka kubivamo hari igihe ubivamo si yana texting ngo tubireke mugahura ngo foreclosure cyangwa rero uvuze ka kantu ngo kuvuga ngo umuntu tuvuge nk'urugero ukavuga ngo umuntu ni umu alcoolique cyangwa ngo aratongana cyane none akavuga ngo ngiye ngo nikomeze ngo ngo ngiye ngira abane ngo ndatongana cyane none se nagutonganya kuko yakubwiye ko atongana nagutonganya akakubwira nabi akakudisrespectinga ko yabikubwiye yene nabikubwiye shaka wumva ngira amahane ngenda tukana ndakaje ndagukosora ngo ndagukosora yagukosora ngo yango bura namubabaje disi ugasaba umutima ukubwira ngo bivemo wimuha excuse ni Imana ibiri kukubwira ngo bivume utarababara cyane kuko iyo bigumyemo nyine urababara kandi ikibazo kiba cya relationships no kubera ko nyine ni stage ikomeye ushobora gukundana n'umuntu amezi 3 bikagundurira ubuzima ugasanga ugendana trauma ibintu nyine utundi duco wafashe uburakari kwigira ukuntu kubera defense kubera akantu gatoya no kuba alert kubera utuntu dutoya niyo mpamvu iyo utangiye kumva ko ibintu biri kurangira shano kuri save yourself say bye I mean it's another way of loving ushobora no gukunda uwo muntu kuko we
kuba agufite biri no kumwicira. Just save them for the future, just love them and say bye. kabisa love them enough to let them go. Exactly. Yeah, you just say I'm gonna love you and leave you, bye. Ntabwo bishoboka. Good luck. Uzahura n'undi muntu muhuje cyangwa se uzikosora cyangwa nanjye nzikosora. Icyo mbona ntacyo nuko bitari gukunda. Thank you so much for loving us. Nizere ko wagijeje kuri uyu munota tukiri kumwe, abantu muza mukareba video ikajya ku minota 2 mukigendera kweri. Kimwihangara twagerageje kubaganiza kandi ntitubabwira nta wundi muntu ushaka kubwiza ukuri ngakubwire kuri point ya mbere kugeza ku yanyu kitsirebye piscine na joye. Kandi ikindi piscine niba ari ibintu twibagiwe akabite n'ama experience abantu bafite, niba ari ikintu twibagiwe mutandike muri comment kuko hari umuntu ushaka kuza akabibona bikamugirira akamaro n'ukuri. Bikamugirira akamaro. Please njye mumenyera kukusharinga kuganira natwe muri yobaze ko turi kuganiza kamera ariko we kuba wakandika muri comment akantu biroroshye ariko we really appreciate them for the love we are receiving. Kandi n'ukuri natwe tukubiza tuba content nyine iri on fire y'abantu bakuru nyine kuko tumaze kujya ka experience. Thank you, bye bye. Tukoze ikiganiro cyiza.